Iki rwose reka tugishyireho umucyo kugira ngo abo byababaje, abo abumva ko habayeho akarengane babyumve. Nibyo, Leontine Uwamariya, umwana rwose w'umuhanga, ntabwo yabashije kuza ku munsi twatanzeho amanota ku itariki ya 20. Navuga ko habaye ikosa, ibyo bakunda kwita administrative. Uko byagenze rwose ni ibintu wenda byashoboraga gukemuka. Nibyo, ni naho tugomba no gufata responsabilité twese, inzego zose. Gusa murabizi ko abanyeshuri iyo biyandikisha gukora ikizami, amashuri yabo niyo abandika, bakandika izina ry'umwana, bakandika imyirondoro ye n'ibindi byose bimuranga. Mu kwandika nimero z'ababyeyi, ababa bandika ku ishuri, ibi kandi n'ishuri ryabivuga, ntabwo ari ibintu bidasanzwe kandi nta nubwo ari we wa mbere, bakoramo ikosa muri nimero. Hanyuma mu kubahamagara, ubwo ni ku itariki ya 19, bose barabahamagara. Byumvikane, Leontine niwe wari ku mwanya wa mbere. Harahamagarwa ababyeyi, babanza guhamagara nimero imwe, ntiyari iriho nk'uko twabivuze. Bahamagara iya kabiri, yitabwa n'undi muntu. Wenda iyo niyo détail abantu batari bazi. Yitabwa n'undi muntu. Umukozi wacu wa NESA aravuga ati: "Ni kanaka, nkora kuri NESA, twagira ngo tuba ese ni wowe mubyeyi wa runaka?" Uwo muntu aravuga ati: "Yego, twagira ngo tubabwire yuko umwana wanyu yatsinze neza, tukaba twagira ngo tumutumire azaze gufata ibihembo." Umwana rero, umubyeyi ati: "Yego." Uwitabye ati: "Yego, tuzaza." Ubwo umukozi wa NESA aravuga ati: "Azaza," ahamagara n'abandi bose bakurikiraho. Ku munsi nyirizina rero, ku itariki ya 20, barongera nanone barahamagara, habura igihe gito ngo umuhango nyirizina utangire. Nanone wa muntu arongera aritaba nimero, byose turabifite kuko twabikurikiranye natwe. Arongera aritaba, aravuga ati: "Simpari." Ndumva bambwiye ko yavuze ko ari i Karongi, ati: "Ni kure, ntabwo tubasha kuza." Wenda amagambo ndi gukoresha si yo, ariko ni ibingibi batubwiye. Hanyuma bamenyesha abari barimo gutegura ibirori bati: "Umwana ari kure." So mu kuvuga rero amazina, ari nacyo ntekereza ko cyakagombye kuba abantu bitaho, bamugezeho, iyo haba harimo intention mbi no kudashaka ko ahabwa ibye no kutagira gute, n'izina ntawe ari kwirirwa rivuga, ariko izina rye bararivuga.